batwibira ibanga ngo mwarimu yavuze ngo umwana ari buvuga umuntu wiherereye mu ishuri 15,000 muri icyo gihe ni miliyari. icyo gihe habagaho umukaro ya senkanya n'irinazi rya senkanya ni namuvuze ko rabaye, ariko ndongera ntekereza ko ari umuvandimwe ndabireka. Ikintu cyatangaje hakuramo ubwe yarifashe, twari twiganye ikigoroba, yumvishe ngo ni 15 aragenda. Tunasanze mwarimu ngo umusore ngo yagiye gusaba umuyobozi w'umudugudu ngo amwishyurize amafaranga yasigaye ubwo yicaga umuntu. Umugabo wambwiye ngo mwice, akaba yarampereje wacyo ukamubwira ati wakishyuye akazi yagakoze. wagira ngo wenda yamuvomeye amazi yaramufuriye. Igisekeje na hano yagiye kubivuga mu buyobozi nabwo bwahigaga uwisha umuntu. Urumva umuntu yarapfuye babura icyamwisha, kuzana n'ibikoresho kwa kundi umuyede aza kwishanse afite idaramata. nawe uzi ufite icyuma uje ku kazi gute komeze nk'uko nuko hashize igihe asanga umugore bari koza mu cyuma cye, undi mugabo ari koza ati se tuburanyogereje ariko wambwa we ibyo urimo ni ibiki? Niba utanshaka mbwire dukore diva. nuko umugore ati niba utanshaka niba kubaka byakunaniye kandi bazisha musanze mu buriri wenda nabona aho mera nubaka ubuzima ibyabaye kuri ninde wo muri Bibiliya umwe bogosha umusatsi Samusoni bamukuyeho ngo yari afite imbaraga. kandi umugabo yagiye mu rubanza ubwo avuga ati tugende birangire dutahe. Bakakigera gutya Samusoni ngo barasinziriye ngo yazanye urwembe. Oya ngo yazanye urwembe, ibyo Samusoni ibyo ngo yazanye urwembe agaparura kaza ntiyanasizeho n'akahorodineri. Ugiye gusuzuma kuri Deridits official aho uri hose, waba uri mu Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali, uri hanze y'igihugu, ibwota amasimbi, hanze diaspora bavuze ibwota. Tubibutsa ko ejo bundi kuri 15 zo kwa karindwi aragakorwa kagiye ase nakarinduka ku Gipfunsi. Mutore cyane akunda abanyarwanda guhimba cyane yagubatse neza mutore cyane ku Gapfunsi. ejo bundi ku itariki 10 na zingahe 15 z'ukwa karindwi ni gutya ku Gapfunsi. Ku Gipfunsi ntabwo Gapfunsi ku Gipfunsi nuko habakurama urabona mu bigo by'amashuri haba hari akabuga k'umupira inyuma, none abana muri weekend bakajya baza kuhakinira. Habakurama wawe reka turi gukina nari namwitoreye mu ikipe ya igihe nari Sharuwa football nakinaga yari akasa amatwi kina kangahe nakinaga karindwi ugabari karindwi ubu ku ruhande rw'iburyo uyijyana uyita n'udusantire dore uta kumwataka yanatangaga pase z'umutwe gutya yahitaga koza agatwe gutya ngo igitego kuri karere nuko umwataka wanjye ndamubura nanze pase imwe iyi yari yijyanyemo Garden yari bumenye naho umupira uciye ndamubura yagiye
tugiye turongera turazamuka nanze ya kabiri ndamubura se Habakurama yagiye he tarihe ngiye kubona mbona asohotse mu ishuri ise bitewe ni byiza mbese waje gukina mu ishuri cyangwa waje gukina mu ikipe turi uvuye mvuye mu ishuri kwenda migeza kureba ikayi yanjye iyo kayi uyibutsa uko turi gukina ntabwo ari wirebe tugiye gutaha se ahubwo irihe iyo uvuye kureba irihe ese usiga amakayi mu ishuri atari ku bundi muntu nshaka hiki gukina si uburenganzira bwanjye niba butanshaka mu nsimbuza mvane mu amahoro ese umuhungu ko atangiye kubirakarira amahoro ndangije ndamwihorera ariko turakinnye match irarangira imajije kurangira turataha tumajije gutaha kwa mbere mu gitondo abana bajya kwiga icyo gihe twari twize ikigoroba hahandi bahita kuri GS groupe scolaire urwunge rw'amashuri abari abiga igitondo hari n'abiga ikigoroba soze n'abantu bigayo soze abantu bigiza n'abazizamo shaka n'abazize ni banditse bize muri GS ni benshi baba barase haraharize benshi nuko arangije ubwo twari tugeze ubwo bana baje kwiga abana baje kwiga babashyira muri indi shuri shaka babashyize muri indi shuri cyagenze biteze baryiherereyemo ryacu umunywanyi yarakubwiye umunywanyi banza yarakubwiye aragenda aryihereramo nta matoilette yahabaga yarahabaga ubu yararebye aravuga ataha ni kure ndagerayo byarangiye tukamukorera hafi none ikintu cyatangaje yabikoreye ku kibaho ariko se mwana twara nibaje se basi yajya mu nguni inyuma y'urugi aho batari bubu cyangwa akajya mu ntebe ye imbere kwa mwarimu turangije ariko batwibira ibanga ngo mwarimu yavuze ngo umwana ari buvuga umuntu wiherereye mu ishuri 15,000 muri icyo gihe ni miliyari icyo gihe habagaho umukaro ya senkani n'irindazi rya senkani icyo gihe agakiroza ukuntu kabaga kameze wafataga biswi ya senkani yari hamu bari batarazigira utuntu n'imfu harimo utuntu 9 ugashyira mu cyayi gishyushye ugapfundikira n'igishashi bigatogota bikabyara igipfuta cyiza cyane tugura n'irindazi ngo n'akarindazi n'irindazi rya senkani iryitanga gupfuka kuko umuntu abaga afite 400 yaguriraga abantu bakamuha icyayi bakarya amandazi 400 wabaga icyamamare mu kigo nuko mwayimati 15 ndabona ni saa nyariki abana ariko ikimwanya nabanyitengushye sinabivuga kamuhereze ndangije ndabona ndaje ndamuhereza nuko mwayimati 15 wumva ashyushye amuvuge ateretse ku idirishya amuvuge ndavuga ni sanyarye ndavuga ni kandi aya nayarya si ukumuzana ni ukumuvuga gusa uti ni ukumuvuga gusa ni namuvuze ko arabaye ariko ndongera ntekereza ko ari umuvandimwe ndabireka ikintu cyatangaje Habakurama ubwe yarifashe twari twiganye ikigoroba yumvishe ngo ni 15 aragenda tunasanze mwarimu ndageje ndamuganisha nambeshyera munyomoza niruka baramubonye ambeshyera ndamunyomoza aragenda ati prof ati Karame muraho neza ariko numvishije ngo 15 mwabiteretseho tirankuru niyo ko numvishije abantu babivuga nibyo handuje ti nibyo cyangwa bambeshye ati babikubwiye ati babimbwiye inkuru n'impamo ayo mafaranga ari ku idirishya arateguye njye mwereka utuntu nikorera akaba akora amakozi k'icyaha prof ati amafaranga arateguye niba ufite gahunda
ni ukuvuga ngo ese wamubona se uko ko byari bigoranye ko bishoboka ko byarabaye muri weekend ati mwebwe arahari ariko se amafaranga se ngaya ngaha kira muvuge tiburi icyo mutazi ati twari twaje gukina hano turakina numva nshatse kujya ku bwiherero aho kurama ariko mbona ubwiherero buri kure kandi byari byakomeye ariko inota zifite ati ninjira mu ishuri ninjiye mu ishuri ndabirangiza ati ni wowe wiherereyemo ati ni njyewe amafaranga nta kintu atagukora ati ni wowe ati ni njye zana amafaranga wanjye cucu barayamwaka ibiti hasi ibyo bintu rero buriya ariko n'ubundi mu bigo by'amashuri hakunda kugaragaramo izo kese ariko hari n'indi kese ijya ibaho hakaba hari nk'umuntu w'icyihebe mu kigo cy'amashuri baramubuze nyine ari umunyamakosa hafi muri ziriya nyine biga bataha usanga ari wa muntu hari igihe rero bigeraga bakatubwira ati wenda tuvuge ati damuru yaratunaniye ntiyiga agira amakosa aratoroka bakakugabaho ikigo kiza kugufata ibyo bintu bakakwirukana mu giturage hose ngo bari guhiga umunyeshuri nk'abanyeshuri nka 50 ngo uri mufate baramuhemba bakamwiruka bakaguhemba iki se shasi bombo noneho ndashaka uno munsi ayo ubwo ni nyirakarimi kabi yatanze umurozi gupfa umugabo hano rero nawe ngo umusore ngo yagiye gusaba umuyobozi w'umudugudu ngo amwishyurize amafaranga yasigaye ubwo yicaga umuntu umuntu se yamutumwe nande uwo mugabo yishe umuntu arangije ajya kwishyuza amafaranga yewe urumva we bamuhaye ikiraka cyo kwica umuntu urumva bamaze kumuha ikiraka aramwica amaze kumwica ababaye bamuhaye avance ariko tuvuga ati turatuguhaye haya igenda ukora akazi numara kumwica tuzakwishyura turaguhereza ahasigaye arangije babonye bamwambuye ajya ku muyobozi w'umudugudu ati ariko se ko nishe runaka umugabo wambwiye ati mwice yari umugore umugabo wambwiye ngo mwice akaba yaramperereje wacyo ukamubwira ati wakishyuriye akazi yagakoze wagira ngo wenda yamuvomeye amazi yaramufuriye igisekeje ni ahantu yagiye kubivuga mu buyobozi nabwo bwahigaga uwishe umuntu urumva umuntu yarapfuye babura icyamwishe bahiga uwamwishe mu gihe bari guhiga uwamwishe ahubwo uwamwishe arigemura ati rero tugiye nakoze akazi barantumye si amafaranga azanyishyura ryari azayama gute ajya kwibariza kwa mudugudu dore ngo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwitwa gute RIB rwataye muri yombi abantu 3 aribo Teofila Nyamurinda w'imyaka 42 bikeka ko yahaye ikiraka Atanazi murumva yahaye ikiraka Atanazi w'imyaka 26 afatanyije na Ndagijimana Vincent bahembaga Mayamba w'imyaka 76 niwe bahaye ikiraka oya Atanazi 26 igifashije na Mayamba w'imyaka 76
icyo kiraka cyari cyo kwica Clementine Mukeshimana w'imyaka 35 wari umugore wa Teofile Nyamurinda. Ni mukaye gace? Ni Nyanza. Ni Nyanza ariko. Nyanza. Mu karere ka Nyanza. Ibibazo nk'ibi. Ino cya kindi cya wa muntu batanze umurambo utaruka. Ati yapfuye barangije bajya gusanga ni muzima. Komeza. Munyakwigendera Clementine yaratuye mu mudugudu wa Bayi. Aho ni muri Nyanza. Mu kagari ka Cyotamakara. Cyotamakara. Mu murenge wa Tyaza. Muri hose harasekeje. Muri Bayi Cyotamakara. Tyazo. No muri Tyazo rirazwi. Tyazo. Muri Tyazo. Karere ka Nyanza. Amakuru avuga ko nyakwigendera Clementine yari yaratandukanye n'umugabo we Teofile. Bari barasezeranye byemewe n'amategeko. Bitewe n'uko Clementine atabyaraga. Maze umugabo we Teofile amuha inzu, amuta mu nzu. Ayibamo wenyine ajya kwishakira ikindi kiremo. Ubwo nundi mugore Teofile yaravuze ati njye ntabwo nabana n'umuntu utabyara. Ngiye kwishakira undi mugore. Ngiye kwishakira ikindi kiremo. Kibazo kiraho. Komeza. Urumva? Agaruka kumwica ati undi mugore. Mu kwezi k'Ukuboza mu mwaka wa 2023 Clementine yasanzwe mu nzu iwe yapfuye. Nta ndwara yarizwe afite. Cyakora abaturage baketse ko yarozwe. Gusa RIB yatangiye iperereza kuva ubwo. Cyanabaye kera mu Ukuboza 2023. Bwaciyeho umwaka 2023 2024. Uyu mugabo yari yarambuwe. Inde? Teofile yari yarambuwe. Yambuwe iki? Amafaranga. Komeza inkuru numve. Ngishaka kumwica. Muri ukwezi kwa gatandatu. Muri uku kwezi kwa gatandatu turimo. Tutangiye 2024. Bikekwa ko nta upfa bimaze. Ni izina ry'umuntu se? Nta upfa abimaze. Nta upfa bimaze Atanazi. Shana bazapfata bimaze. Ntago wapfa bimaze n'ubundi. Nta upfa bimaze. Ariko nta upfa bimaze. Do reba ari nk'ukuntu ababyeyi kera bahamagaza. Hari nk'ukuntu ababyeyi kera bahamagaraga umwana bakahina nk'akazina. N'ubu nta upfa bimaze bajya. Nta upfa. Nta upfa bima. Komeza. Nta upfa bimaze. Anastase cyangwa Atanazi yagiye kureba umukuru w'umudugudu amubwira ko yahawe akazi n'umugabo wa nyakwigendera Teofile Nyamurinda ngo yice umugore we Clementine. Amwizeza 200,000 yo gukura y'u Rwanda, akagenda agahita amuca gusa ngo yabanje kumuha avance. Umuntu wese ugiye gukora ntabwo ajya gukora akazi utafashe avance y'iki? Yaragiye kugura ikihe gikoresho? Mbese ntabwo uzi umugabo wagiye kwiyahura yarangiza agatega moto yagera ahantu ari bwiyahurire akishyura motari 2 bemeranyije icyabiri kamwe ati ngangarurira 800 kayoteye 800 yaragiye iki? Ntabwo yaragiye kwiyahura. Banasanze yapfuye ahubwo umumotari niwe wavuze iyo nkuru. Ati jewe nagiye. Ati nje namutwaye. Maje kumutwara. Anyishyura 2. Arangaruza. None yanapfuye. Na bya biceri 800 babimusangamo. Ariko yabemeranyije agombaga kumuha akazi kose ugomba guhabwa avance. Komeza. Inota ya 50. Inota ya 50 barayimushashuye. Uyifashe. Atakira. Ariko imurira nababaje. Ugenda uranzemo. Iryo itanu risigaye. Nzariguha akazi karangiye. Nyumva ngo wamunanguye. Uzaza uhita uyafata. Sinzaba nahari. Uzaza yawe azaba arara ku idirishya. Nuko uwahaye amakuru Umuseke yagize ati icyo gihe Atanazi yagiye avuga ngo nyakubahwa muyobozi
wanyishyurije amafaranga yanjye 150 yasigaye ko Teofila yayanyimye. Umuyobozi ati se iryo 5 ryasigaye ni iryiki? Kandi nicura mugore yarayenyemeranyije nifashisha umusaza Mayambara w'imyaka 76. Mayambara nambwiye ni ngwino dore hari ikiraka gishyushye. Uriya muntu tumunangure. Harimo inoti y'amagana. Amafaranga ari make. Muwapatanye gafatira igibiri fate 80. Yari yamugeneye 80. Muwapatanye n'umuyede. Umuyede n'umufundi. Mukuru w'umudugudu wabashye. Akimara kumva iyo nkuru yahise amenyesha urwego rw'ubugenzacyaha. Tangira amakuru. Tabara abagabo muri yombi ari batanazi wivuyemo agatanga amakuru ko yishe umuntu ariho Teofila bikeka ko yatanze amafaranga ikiraka n'amayambara n'umuyede. We yaje afasha yatwaje udukoresho Mayambara nabo bwabona yarakoze ikintu. Mayambara yaje afite icyuma baramugati wowe utwaye icyuma tugomba kuzana n'ibikoresho kwa kundi umuyede aza kwishanse afite idarabata. nawe ufite icyuma uje ku kazi gute komeze nkuru nuko sinkuru yazuka irangiye reka nkabataye muri yombi. Ribu yahise ihagera. Ribu sayo yigereye ntuhazi. Ribu buriya ngo ntabwo imeze nka bibi. Ribu urayizi? Bibi se ni Burundi Investigation Bureau. Burundi Investigation Bureau. Bibi. Bibi. Bibi ngo ikimara kumva ngo iyo nkuru. Ribu. Ngo umwe muri bo ngo aragenda ngo akegera uwagikoze atari ko se. Ko hari amakuru ari kunogwanogwa muri biro. Ngo ari gishusho umuntu baguha desa amaye hose y'umwana. Sana sengani. Ngo amahoro wigende. Sana sengani ngurangire ndake nicukuriye. Ugende ukayihishamo kazaza ikibazo cyarangiye. Ariko Ribu uragiye mukinigire. Ribu ntigire ibikino ibishoboka. Ariko nitambarare. Nanone uri ira nkuru wahereyeho ya harya ni nta kiruta Imana ninde wavuze wagiye akiherera mu noze aravuga ifaranga akajya kwitanga. None se wose si kimwe ubuze Teofili ako rero hari ikibazo kimwe kiraho hano. Teofili Tanasi uwo washatse umugore utabyara yaramutaye yajya kwishakira ikindi kiremo yagarutse kumwica tese amushaka hiki bari barasezeranye kugira ngo bivugwe kugira ngo imitungo akumugana akantu k'imitungo urakaraza kumara imitungo iramara abantu kugeza aho umuntu ari gushakana n'undi bakamara n'icyumweru. Ariko nanone abantu nabo niba kabibigorye kwica umuntu ku 200 ibyo ariko muri ngo imitungo nzu umuhungu yaragiye imitungo ye ayandikisha kuri mama we inzu babamo utundi dusambu tubiri atwandikisha kuri mukuru ati mukuru wanjye na mama nibandye bazagende bibere nta kibazo kugira nzaribwe n'undi ashaka umugore araza ngo mara n'umwaka umwe 2 umugore atangira kwigira uwo hejuru. Yariyo gahunda yaje wabi aziko zaza turakora ipaso tubana 2 3 wa kane paso akyo mibare ni fake maze umugabo hashize igihe asanga umugore bari koza mu cyumba cye undi mugabo ari koza ati se tuburanyogereje ariko wambwa we ibyo urimo ni ibiki niba utanshaka mbere dukore divorce. Nuko umugore ati niba utanshaka niba kubaka byakunaniye kandi bazisha musanze mu buriri vuga tutandukane vuga dutandukane ureke ibintu by'ubugabo gabanya ubucucu bagusuzuguye barakumva yagusuzuguye wari wasuye yagusuzuguye utarabibona se ekerayo ariko se nta n'udukobwa tugusuzugurana aka kampa singiye kuba kansuzugurana agakubita urushyi jewe kosa tazakora ikosa bakakumenyera uzize muri ukuntu bigenza
uragafata ukakihererana hirya ku ruhande apana mu bantu ko banga guseba banga guseba ubundi akiyo umukino kakajyana ku ruhande n'undi munsi icya mbere ni kaza karira bamubaza tubaye iki arihanagura akaza ameze neza. Hari n'umuntu nzi nawe wimereye uko nawe rwose leta umugore abwira umugabo ati tugende tubirangize tugabane iyi nzu niyo nayo duheraho. Atubwiye iyo nzu niba warayubatse ugenda tinyubaka iyi nzu nyifiteho uburenganzira twarabyaranye ibyo byihuri ibyo ni ibicyuho 80% inzu ni iy'umwana kandi buriya inzu iyo umufite umwana umugore aba asigaye mu nzu nawe se ko ari we uba ufite umwana niwe uri mu kurera nuko arangije umugabo ati ngo inzu bagende nyina udusambu umugabo nta kintu na kimwe afite umugore aratuza barubaka avuga ati shyire baro hasi dore n'ubundi burya abantu bose ngo bahubukira ibintu by'inoze nyine byo gushwana iyo ngo uhise uva mu rugo ura ntabwo uzi kubaka ntabwo iyo wihanganye kwihanganira ibigeragezo nayona buriya yihakana Imana tuza wikiruka niba usanze umugabo akora abagabo nabo bagira amafuti usanga bagora abagore pe nuko umugabo ati ahubwo zana koka kiwanyu tukagabane wenda nabona aho mera nubaka ubuzima ibyabaye kuri ninde wo muri Bibiliya umwe bogosha umusatsi Samusoni bamukuyeho Samusoni ngo yari afite imbaraga kandi umugabo yagiye mu rubanza ubwo avuga ati tugende birangire dutahe bakakigera gutya Samusoni ngo barasinziriye ngo yazanye urwembe oya ngo yazanye urwembe ibyo Samusoni ibyo ngo yazanye urwembe agaparura kaje ntiyanasizeho n'akaworodineri yaramuharatuye ntiyanasizeho n'agasatsi ko kuba ari inkuru umugabo nawe umukozi mu bwanwa ati shata urugo se ariko umugabo yari afite gahunda yo kubaka mu byumvikana yego bari abahungu babiri rero bose baritanze barigemuye ariko kubw'inoti kubw'amafaranga nubwo yaguta mu mwoborega amafaranga aho yaguta hose usanga umuntu ari gushaka kujya kuyazana habe mu mwobo urimo iki arajyamo umugabo yataye 5 muri toilette ajya kuyashakamo se muri toilette iyo umuntu amara iminsi 3 mu kirombe umva mu kuzimu umva ukuntu byagenze we yagiye gushaka ifaranga urumva yacukuye toilette ahantu arayicukura metero imwe yari 1000 acukura metero 5 acukuye metero 5 ngo ni 5,000 bakiya mu hagitaha abatakaye muye yiwe yinjiyemo ariko kazi se bimbwiye iki amafaranga avuga ati nshoboka kandi yari bugwemo agatebera agapfa ako se akumugani buri umuntu ujya gushaka nk'amafaranga muri toilette cyangwa telefone mu telefone aho umuntu ujya muri toilette telefone zose ipfa ziba nzima arayizana kongera akayikoresha nuko ajyamo arayizamukana inoti amafaranga hari agakobwa amafaranga yatumye yudagurisha Yesu abura ziko amafaranga akunzwe kera imiya kugira ifeza aya ari ifeza ntabwo byakoreshwaga nk'amafaranga nabyo feza si n'izahabu kugira ifeza n'izahabu urumva ni ibintu bijya kumera kimwe ariko byanga bikunda ni ibintu by'agaciro rero n'amafaranga ni ay'agaciro ubu tubaho kubera amafaranga buri kimwe cyose nicyo cyatumye umugabo abwira ati genda mfite inote ya 200 nkuriraho Clementine muri Nyanza
Nyanza naho sinzi ibibazo bagira, ariko hari ahantu nibutse tugomba kujya gusura aho bita i Burera. I Burera umva inkuru yaho se buranga Abagande, urumva ngo Abagande Abarera, yivuze ngo Abarera baba bavuga ati abantu bari rezi nyine abanebwe ngo ibintu byabo byose. N'umwarimu wabitubwiye ku ishuri mu Mugande ati twebwe iwacu yivuze ati wowe Umurera umunebwe nyine, ngo agace kabo nyine mu mujyi wabo ubusanga ari abantu bibereye ku muhanda batazi nyine, wagira ngo ntibazi ibyo barimo nyine, ngo ubona utazi nyine. So haturutse wa mujama umwe w'umunyonzi wahuye n'umuzungu, harya uraye wabo ni hehe? Ni Gicumbi, ariko nabo bari mu ntuzi. Gicumbi na bose ni mu majyaruguru. Ni mu majyaruguru, gusa Abarera turabasuhuje si tubasetse, niyo ko bateka uko babayeho. Gusa mba numva nshaka kujya kuhareba, zishakira umugore w'Umurera umunebwe. Ako mba numva mfite amatsiko nka street yawo. Ubwo ni cya gikorwa cy'abagabo cyo kubaka urugo, nabwo bari umunebwe. Gahoro gahoro. Byihorera hari ahantu utaba umunebwe. Tugomba kujya kubabaza. Turabashimiye. Yego. Shimira abantu bose badukurikira. Mushishikariza gukora subscribe, hari inkuru ziba zagucitse. Hari abantu bakunda kwicarira ahantu ngo shyiramo abiri bakirebera. Ndashaka kuza gukubita abiri ya freestyle. Freestyle gute? Ngiye gukubita tuntu freestyle. Rega iki? Tugomba kubikoraho, tugomba kubireba kuko ari abantu baba bakeneye rega tuntu nk'utwo.